nibwo ngubwo bari rubavu muri hoteli ku mugoroba bavuye mu kazi. Prince Kid yagiye mu cyumba cye afata telefoni ahamagara muheto aramubwira ngo nsanga mu cyumba amusange mu cyumba kandi birirwa ndi nawe ati ngusanga mu cyumba kandi twirirwanye dutandukanye none aburi muntu ajya mu cyumba cye gukora iki ya banza wumve gato fata ku mavuta ubundi mitenza nange nyuma dukomeze kubera ko njyewe izi nkuru zirebana na ruswa y'igitsina muri Miss Rwanda natangiye kuzikurikirana cyane nzihana agaciro cyane mu mwaka w'2016 ubwo Miss Mutesi Jolly yabaga Miss Rwanda icyo gihe nibwo izi nkuru urebye zatangiye gututumba ariko umubyeyi wa Jolly amaze iminsi ambwira ngo kuki duhora twihanganira amakosa akorwa ibi bintu bijyanditswe muri 2016 umubyeyi wa Jolly niwe wavuze ngo kuki kandi ibi umubyeyi yabivuze nyuma y'uko umwana we abaye Miss ariko wakwibaza impamvu n'ubundi ikamba ko umwana we yari aryambaye kubera iki yashinjije Eliel Sando amakosa yo guceceka ibitagenda neza kubera ko bivugwa ko ijoro Miss Mutesi Jolly yatowemo aba Miss Rwanda ntabwo yari ayatashye iwabo ababyeyi rero bategereje umwana wabo baramubura ndetse n'umunsi wa kabiri bivuga ko umwana yatashye ku munsi wa gatatu muri kimwe yavuze gifite akamaro nuko bakoreshaga interview umubyeyi w'umukobwa uzaba Miss bamubaza uko yishimiye intsinzi y'umukobwa we kandi finali zaba ejo unibuke koko kuri finali ku bantu batabibonye neza Linda baramutumiye wakwibaza impamvu umuntu bivugwa ko yisohoye muri bootcamp akagenda ubwo se ubuyobozi bwa Miss Rwanda bwari kugira umutima wo kumutumira ahubwo impamvu bamutumiye nuko bashakaga gukomeza kumugumisha uruhande rwabo mu rwego rwo kuzimangatanya ibimenyetso ndetse na kuri akuntu babahitiramo ibyumba n'ukuntu babararanye nabyo bavuga ko birimo ikimenyane kubera ko abakobwa nta ruhare bagira mu kurarana kwabo ariko biratangaje kujya kubona ukabona bavuze ngo wowe na muheto muri kiriya cyumba wowe na kanaka muri kiriya bagendeye kuki n'ibyatonesha muri bootcamp havugwamo amakuru menshi aho bamwe baryamye ukajya kumva kumva icyumba kimwe cy'abantu barabajyanye bagiye mu nama y'ubuti nibwo ngubwo bari rubavu muri hoteli ku mugoroba bavuye mu kazi Prince Kid yagiye mu cyumba cye afata telefoni ahamagara muheto aramubwira ngo nsanga mu cyumba amusange mu cyumba kandi birirwa ndi nawe ati ngusanga mu cyumba kandi twirirwanye dutandukanye none aburi muntu ajya mu cyumba cye gukora iki anawe bivuga ko ashobora kuba yarakoresheje amagambo azavamo ibimenyetso bifatika yabwiye muheto cyo wibuke ko muheto kano kanya tuvugana still n'ubundi ntarahabwa imodokari none niba koko ushaka umukobwa ufite umuco n'ubwenge ukarenga umwana umaze imyaka 18 buwa mbere kuva yavuka buwa mbere abanyarwanda baramutoye amajwi bakamugira uwa mbere yaba muri presentation yaba no muri bootcamp uwo mwana naze mu bakobwa batatu ba mbere ntabe misi ntabe igisonga cya mbere ntabe igisonga cya kabiri nabe na misi popularity nabe na misi popularity ariko kubera ko izo elemana nono z'agaciro gato yo kuvuga ngo uyu mwana yabaye uwa mbere buzima bwe bwose abanyarwanda baramutoye yaba preselection na bootcamp n'uwa mbere mu majwi y'amatora reka tumukubite ikamba ritabaho ryitwa Miss Heritage kugira ngo wa muntu uzazura umutwe avuga ngo kere ya ruzinda na mwaramwibye afite ikamba bazambwira ati ariko afite ikamba twamuhaye Miss Heritage yap ngayo nguko ndakeka ukomeje kumva byinshi bitandukanye biri kuvugwa cyangwa by'ubwiru byajyaga bikorwa muri irushanwa rya Miss Rwanda cyane mu mwiherero wabariye abakobwa cyangwa muri bootcamp reka tugaruke rero ku munyamakuru witwa Samuel Jansi cyangwa Beka uyu ni umunyamakuru wa Loyo FM akora ikiganiro cyitwa Face of Nation ni ikiganiro cyibanda cyangwa gikora ubucukumbuzi
butandukanye uyu mugabo ubwo misi Rwanda uyu mwaka yaririmbanyije yagiye kuri Twitter ye atangaza yuko ibibera muri misi Rwanda ari ibintu bibi bibi cyane bibi bibi isi yose ikwiye kumenya gusa abantu benshi ngo bamuteye amabuye tugiye kugaruka ku kiganiro yagiranye n'Inyarwanda aho yavuze yuko ubwo yatangazaga inkuru hari abantu benshi bamurwanyije ariko abo bantu ngo bari bishyuwe kugira ngo bamurwanye kuko bari bazi ukuri kw'ibyo avuga yavuze yuko hari filime agiye gukora yavuze ko hari inkuru agiye gusohora yavuze ko agiye gusohora inkuru ya Untold Story inkuru igaruka bicukumbuye ku bibera muri irushanwa rya Miss Rwanda cyane ko uyu munyamakuru yize ibintu bigendanye na investigative journalism muri Uganda yabikozemo n'amahugurwa akomeye cyane nicyo kintu cy'umwihariko cyangwa n'umwe muri master w'ikintu cya investigative journalism ya uyu mugabo rero uyu mugabo yapangaga yuko umwaka utaha agomba kohereza umukobwa umwe w'umunyamakuru akagenda yigize uhatanira ikamba none akajya gutata makuru mindani muri Misi Rwanda akamenya ati se bigenda bite akamenya ati se bikorwa bite akamenya ati se abo bakobwa nimba basambanywa kuko basambanywa gute gusa ukuntu yabipangaga nyine ribu iramutanze ishyira cyangwa isa nk'aho iki kibazo ikigarukaho nubwo kikiri mu iperereza ariko hari iki kivuzeho uyu munyamakuru yabivuzeho ibintu byinshi avuga yuko hari abantu bishyuwe kugira ngo bamurwanye avuga yuko hari abantu bari kumutuka ko ari guharabika irushanwa ariko yari yagerageje kubigarukaho yagerageje kubitangaza mu kiganiro yagiranye n'Inyarwanda avuga yuko yabigiwe n'abakobwa bagera muri barindwi bamubwira ko iki kibazo gihari yewe hari n'abandi akimara gutangaza iyo nkuru hari n'abandi batatu bamwandikiye inyuma umunyamakuru w'Inyarwanda yamubajije niba hari umuyobozi wamwegereye mu nzego z'iperereza kugira ngo amubaze ayo makuru amubwira yuko nta wigeze amwegera gusa ngo yanze guhita atangaza ibi bintu atari yabona ibimenyetso bihagije gusa yari yabivuzeho kuri Twitter ibintu ni ibintu bitoroshye ni ibintu bikomeye umunyamakuru yamubajije niba ese koko ibyo yabwiwe n'abo bakobwa hari aho bihuriye nibi ngibi ishimwe Dieudonne cyangwa Prince Kid ari gushinjwa byatangajwe na Riba avuga yuko bihura avuga yuko rwose bifitanye isano reka dukomeze rero twitege ikirava mu iperereza tumenye uko bimeze mwumvishe icyo umusesenguzi yifata ku mavuta yabivuzeho uburyo yabisesenguye uburyo yabigarutse mwumvishe icyo umunyamakuru ari kubivugaho hari n'abandi benshi baraza kuza kuvuga hari uwitwa Akariza Amanda nawe hari amarenga yaciye hari n'abandi baraza kuza gukomeza kugenda bavuga niba hari amakuru aba yarahishwe hari igihe kigera bigasandara ibyavuzwe byose cyangwa ibyahishwe byose bikajya ku mugaragaro reka dukomeze tubakurikiranire ibi bintu tanu kwa tanu turaza kuza gukomeza kumenya ese ibi bintu biherereye he ese ibintu bimeze gute cyane ko hari n'abari kuvuga yuko aka gashobora kuba ari n'agatego katezwe ishimwe Dieudonne uyu muyobozi w'iyi kampani ya Rwanda Inspiration Backup kugira ngo bamuhirike kuri uyu mwanya cyangwa kugira ngo isoko naribure rihabwe abandi ibyo byose ni ibyashoboka kubaho na Boniface Mucagwa hari icyo yabivuzeho mwabibonye mu nkuru tumaze kubahereza mu kanya ni byinshi cyane gusa wowe ukomeze ugumane natwe urajye ukomeza kugenda umenya amakuru y'indani amakuru y'imbere reka turebe itegeko rihana iki cyaha kiregwa ishimwe Dieudonne cyangwa Prince Kid icyo ribivugaho itegeko rihana mu Rwanda rivuga ko ukoresha undi mibonano mpuzabitsina ku gahato birimo kuba batabyumvikanyeho gukoresha imbaraga iterabwoba uburiganya ububasha mufiteho
cyangwa abikoze bw'intege nke z'uwakorewe icyaha. Iyo hamwe n'iki cyaha ashobora gufungwa igihe kitari munsi y'imyaka 10 ariko kitarenze imyaka 15. Ngayo nguko ngiki kitegeko ribivuga.